Iyi ni radio ijwi rya rubanda. Urubuga rwa twese ijambo ni iryanyu. Ku itariki ya 31 z'ukwa gatatu 2018 radio ijwi rya rubanda yahaye ababishaka nkuko bisanzwe urubuga rwo kungurana ibitekerezo bisanzuye ku ngingo bifuzaga kuganiraho. Muri urwo rubuga rwa twese abitabiriye ibiganiro bavuze ku ngingo zinyuranye. Iki ni igice cya 8 kibyavugiwe muri urwo rubuga rwa twese. Muri iki gice abitabiriye ikiganiro barakomeza kungurana ibitekerezo ku mpamvu ibinyoma n'amanyanga leta y'inkotanyi n'abazishyikiye bakomeza gukoresha bagamije guhisha ukuri kuri jenoside yakozwe kandi gikorwa n'inkotanyi no guhatira abantu kwemera buhumyi ko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda ngo ari jenoside yakorewe abatutsi. Nibyo wa mudamu yavugaga ati nibigaragara yuko inkotanyi arizo zahanuye indege, l'histoire du génocide devra être réécrite. Niko yanditse. Eh bien, twebwe rero nitwe twidefanda, ntabwo tugomba kugendera mu kigare ngo nuko abantu bose hirya no hino bemeje yuko uri umwicanyi cyangwa uri ruharwa cyangwa uri genocideri n'iki byose ko uvuga ngo wewe ngo nta ko nabigenza ngo nose ko bose babyemera ngo ubwo ngo ni jenoside yakorewe abatutsi. Ah bon. Bwana Simeon. Yego. Icyo ngiye kuvuga nuko mu by'ukuri biteye ubwoba kuko umuntu uzasesengura akumva neza les enjeux ziri muri biriya bintu azagira ubwoba kuko ntabwo ashobora gusobanukirwa ukuntu tuzahindura amatwara y'igihugu cyacu umuti. Niba mwari muri kuvuga kuri iyo jenoside yakorewe abatutsi, niba ubutegetsi, niba igihugu nk'Ububiligi kije kigashyiraho iryo tegeko rizi neza ko muri abo bantu wenda bari opposé ku butegetsi bwa Kagame hari abo bien sûr bahaye akazi, hari abaguze amazu, hari abagize gutya, donc ils sont tenus, ntabwo ndi buvuge ijambo mu gifaransa bya kuri radio, ariko ils sont vraiment n'abantu baraje barabafata mu by'ukuri bajya ntabwo bakora politiki yabo nkuko bagombye kuyikora, mais bakora politique mu by'ukuri en fonction y'ibyo leta y'Ububiligi cyangwa se Ubufaransa cyangwa se Ubuholandi buvuze. No kuvuga personnellement, moi je pense que igihe tugezemo sinzi niba abanyarwanda mu by'ukuri dufite imbaraga, dufite ubushobozi bwo guhindura biriya bintu, kuko ibyo ari byose abantu n'abantu batuvugira abenshi baraguzwe. Umuntu niba député kanaka avuze ati mbere kutu use kuvuga ibintu gutya kuko voilà, uwo muntu il est obligé de s'aligner kuri iyo politique, kuko aravuga ati nintabikora gutyo de toutes les façons uyu muntu ni wungaburira niwe ati arankupa ati il va me couper les vivres. Honnêtement sinzi icyo kibazo tuzakige neza, ariko sinzi uko bizagenda kuko on n'est pas vraiment maître de notre destin, kuko nta bintu tudesida, tugendera kuri politique bacuze bashyizaho ngaho. Kagame niba nta kuntu wasobanura ko agaho nk'u Rwanda ruze rukabwira Ububiligi muzakore gutyo Ububiligi bukurikire. Hari ibintu rwose baza bagakora, moi ça me donne la chair de poule, biteye ubwoba. Sinzi icyo tuzakora, icyo kibazo duhora tukibaza igihe cyose, hakorwa iki, mais abantu niba bagomba no kutuvugira baraguze bose sinzi ukuntu twabigenza. Ubwo nako nashaka kugeraho. Icyo gihe niba abagomba kukuvugira baraguzwe, icyo gihe urivugira. Nicyo gituma kwizirikaho umugozi mu ijosi, bakururana ugakurura, c'est irresponsable. Oui, mais none se urivugira uvugire he? Urivugira hose. None se naguhaye urugero rw'umuntu mu kiganiro nkaho muri sari wawe atangira kuvuga ngo mu gihe cya jenoside nakoraga narindi muri ibi ngibi ngewe. Ubwo mentalite ye yamaze kwemera ibingana iki?
n'urugero none se abo urabwira urajya muri konferanse mu bazungu bene wanyu abirabura bo mu bindi bihugu uratangira kubabwira ngo ngiye kubabwira uko byari bimeze muri jenoside kandi jenoside iriho iracyakomeza ntiyahagaze ariko ugatangira kubabwira nk'aho mwumvikanye jenoside iyo ariyo periyode iyo jenoside yabaye na periyode itagomba kuvuga akaba ari weho ubizana warangiza ukavuga ngo abatuvuganira ngo baraguzwe weho uba waraguzwe nande uko usubira mu ibyo migambo nabo niko bafite droit yo gusubira mu ibyo bigambo bataranaguzwe wenda no icyo mvuga nuko nkanjye par exemple ngewe nshobora kuza muri salo gutya cyangwa se hanze abantu tukavugana ariko ntabwo mfite accès y'abo bantu kuko hari ukuvuga nka gutya turi kuganira ariko hari n'abandi bavuga icyo bavuze kikaba gishobora kugira conséquences sur la politique y'igihugu abo bantu rero ni abantu bajya muri za parlement ni abantu bajya hehe abo bantu bafite influence politique ngewe nicyo mvuga ko akenshi usanga baba bafite umurongo bagenderaho ni ibyo nyine nakongeraho gato ngaho Chantal nuko aravuze ati nta muntu avugira ko abantu bose bafite influence muri za parlement cyangwa ahantu hose ariko icyo mvuga nuko twebwe nitwe tugomba kwibohora ntabwo tugomba kureba abantu bafite influence nitwe tugomba gusansibiriza abanyarwanda bose n'abari muri gihugu bo tugakora revolution yo kwibohora naho ubundi bari abazungu hazagumya bapakira amadiyama n'iki ntabwo bazatuvugira yadupfana iki ntacyo bo barebetere zabo z'igihugu cyabo nimurebe na Trump uriya yavuze yahagurutse ati nzabafatira ibihano nanjye kubera ko basesereje intere zabo ntabwo ari uko badukunze ariko babonye ko batangiye abanyafurika batangiye kwataka commerce ya ekonomi yabo biriya ntabwo ari uko tuvugira dukunze nuko babaseserere babatangiye gukora ku byabo abazungu niko bakora ni kugira ngo mukanya tuze mu byo gusoza kuri ibyo birebana n'iriya ngingo irebana n'itegeko ryo mu Bubiligi numva twazabigarukaho ndetse binashobotse tukabona nk'abantu babiri cyangwa se umwe wo muri Jambo News muri Jambo akaba yaza gufatanya n'abandi muri iyo deba no gutanga ibisobanuro bimwe na bimwe n'ibiki byose tukabidebataho byaba byiza nge numva tutabirekera ahangaha kuko ku bintu birebana na jenoside n'ubundi dukwiye kuzabikoraho za deba zihagije akabazo kugira ngo menye nk'ubu akabazo nakabaza nta kibazo nk'ubu donc c'est-à-dire ko ngiye mu Bubiligi nkavuga ntibyisirebere jenoside bamufunga cyangwa oya ntabwo bagufunga wabanza ugategereza bakazabishyiraho oya donc bamwe bamara kubishyiraho simbizi nuvuga ngo ntiwemera jenoside ngo nibo bizaterwa n'itegeko bazaba barashyizeho ushobora no kuzavuga yuko uryemera ariko wavuga uti ndashaka kumenya ibyo Kagame yakoze cyangwa se FPR yakoze birebana na jenoside bakagufunga bitewe n'ibyo bazaba bashyize muri iryo tegeko bakavuga yuko ushaka kuganisha mu bintu bivuga ngo hari double genocide hari ibiki kuko nabyo bishobora guhanwa ngo n'ugupfobya jenoside yabo y'abatutsi nibyo bavuga ngo ni revisionisme ikintu tugomba nabwo guharanira nukubaza abatutsi abo batutsi muvuga ngo baturutse mu nkotanyi bene wanyu cyangwa n'abataragiye mu nkotanyi nyabuneka nibafuture nabo babe clair bumva ko impfu zigomba gutandukana hagomba kuba discrimination itonesha mu bapfu ngo abacu ni mubite ko bishwe na jenoside kubera avantage bafite zibaha wenda ariko abanyu barapfuye nabwo par accident hari benshi bafite iyo mentalite abo bantu twazahurira hehe abantu batumva yuko niba bashaka kwibuka abazize amarorerwa yabaye mu Rwanda babibukire hamwe bavuge bati akababaro ni kamwe wapfushije abayapfushije uwe yishwe n'inkotanyi yishwe n'intera hamwe ni kimwe oya
tugomba kuvangura kuko abacu bo bishwe ari jenoside naho abanyu bo bishwe sinzi icyo babyita bishwe ari iki simbizi ugasanga iyo mentalite nayo ibarimo atari ukuvuga ngo bafite umutima mubi ariko uwo mutima wo kumva yuko njyewe ikiranshyira hejuru kirantonesha kirangira victime bari abandi kikabinyora cyangwa kikabagira abakometa ibyaha nta kibazo nge mbifiteho bifa kuba njyewe binshyira hana mu kazi tugomba gukora ni ukumvisha abo bantu abo batutsi tuganira nabo abo batutsi tubana nabo abo batutsi birirwa bandika banakarimi keza bagira bate kuba clair bakumva yuko ibyabaye mu Rwanda bifite ababitangiye bifite uko byagenze ko ubu ngubu igihe cyo kuvangura abanyarwanda bahereye ku bapfuye n'ubwoko bw'ababishe ko ibyo ngibyo bitazatuma haba bya bindi bamwe bakomeza kuvuga ngo bya reconciliation ntishobora kuba borosa bagahingira ku rwiri. Hari undi ufite icyo yavuga kuri ibyo ngibyo kugira hari umaze kwinjira muri studio. Alo ikomera nawe ushobora kutwibwira hanyuma ngahita nguha ijambo niba wakurikiye ibyavuzwe kugeza ubu ukaba waduha commentaire zitumye uhamagara mu magambo make. Nitwa Marcel Haguma. Ntabwo natangiye ikiganiro nukumbabarira ntangiye amugejeje ahantu muri kuvuga inyito ya jenoside noneho hari umudamu uvuze mu mwanya ati ntabwo bira bintu byerekeranye n'ibyo abatutsi bakorana n'ababirigi tugomba kwitaho cyane ati icy'ingenzi ahubwo ni uko twe twakora uko dushoboye kose tugakora revolution yo kwibohora hanyuma ibintu wenda tukazabihindura nyuma. Icyo gitekerezo ni cyiza ariko rero burya kugira ngo tugere ku cyo dushaka nuko tubanza twireba neza tukareba amateka yacu tukareba aho twavuye tukareba aho tugeze ubu ngubu tukareba aho tugana. Nje kugira ngo deba igenda neza nuko tujya dusubira inyuma tukareba mu mateka yacu uko urabona bari ababyeyi ukuntu bitanze bakavana ingoma bakavana abahutu ku ngoyi bagakora uko bashoboye kose bagapfa bakaremba inyota ikabica inzara ikabica ariko ukuntu bapfuye nta munyarwanda n'umwe bitababaje. Bazize iki ntabwo tubizi. Twebwe aho ingoma tuzi cyane ni Habyarimana. Habyarimana yakoze uko ashoboye kose ateza imbere abanyarwanda ndetse n'abo ngabo bavuga ko yishe kandi koko nibyo yarabishe yakoze ashoboye kose kugira ngo abanyarwanda baje babibuka. Ndibuka ko yategetse ko ikibuga cy'indege cy'i Kanombe cyitwa Aeroport International Kayibanda yerwo Kayibanda. Ubwo bwari uburyo bwo kumuha agaciro. Hanyuma rero Habyarimana ukuntu yakoze yagerageje gusana imitima y'abanyarwanda bose ndetse n'abatutsi abaha urubuga baridagadura. Ababirigi FPR ija gutera Museveni yari yamwijeje ko nta muntu n'umwe uzongera gutera u Rwanda aturutse Uganda. Nje ndibuka ko Museveni yazaga agasanga hari imodoka zo muri presidence zimutegereje yarya ku kibuga cy'indege Kanombe bateranije ibintu amasuka imyaka y'ubwoko bwose abantu abasirikari b'abajandarume n'abafungisioneri bo muri douane bakamurekeza
bakagenda bakambukiriza Gatuna na za Kaniga bajyanye ibintu byo guha abaturage kugira ngo bakomeze bahinge bashobore kugaburira abasirikari be. Mu by'ukuri Habyarimana niwe washyize Museveni ku butegetsi, ariko Museveni urareba icyo yamukoreye n'icyo akomeza kumukorera. Abahutu babonye yuko ingoma ya Habyarimana wenda itabanogeye, baja mu gufatanya n'abatutsi kugira ngo abatutsi bafate ubutegetsi mu Rwanda. Ntabwo ari ukubera imbaraga bafite, ni ukubera ko abahutu benshi babafashije, barimo abo ba Rukokoma n'abandi benshi muzi. Mu by'ukuri twarigambaniye. Ubu rero urabona ukuntu umututsi azi ubwenge, yabonye ibyo bigoryi byose bimaze kumutereka ku ntebe, abyahukamo, bimwe arabyica, ibindi birahunga, bigira amahirwe birahunga. N'ubu rero iyo urebye neza hari abari mu ruhande rwa FPR, urabona nk'abari ba Nkiko, urabona nk'abariya nibagiwe izina, bari ngo umuntu uza mu mashaka bita ngo niba ari ishakwe, niba ari iki. Mu by'ukuri iyo bavuga ibintu ni nabo bakuririza ko abatutsi ko abahutu bishe abatutsi, ku buryo abatutsi bagomba kuba isi yose igomba kumva ko abatutsi bakorewe jenoside. Wumvise abo ba Nkiko cyangwa n'abandi bose baba bavuga hirya no hino mu isi, n'abo ba Rukokoma, usanga ibibazo by'abahutu babyirengagiza, ahubwo bagashyigikira ko ngo Habyarimana yakorewe jenoside yo gukorera abatutsi. Mu by'ukuri nk'uko Habyarimana yabivuze, ni iki Habyarimana atakoze kugira ngo umututsi amererwe neza mu gihugu cy'u Rwanda? Ariko reba aho batugejeje, reba aho bagejeje umuryango we. Mu by'ukuri abatutsi ni igitangaza, ntabwo dushobora kumvikana natwe tudakoze nkabo. Reba nk'abariya ba Rwigara baravuga bati ibintu byacu twarabiruhiye, ntitwabivanye ku ngoma ya Habyarimana, turabiruhira, turakomeza, turakura tugeze ahangaha. None bati FPR ibi bintu rero kugira ngo bikomeze kubaho neza nuko twagira amakaboko. Arabyanze, baramurituye. Urumva? Ariko abanyarwanda, abantu bariya ba Rukokoma n'abandi bose bandahayo abo ba Nkiko, bande bose ni benshi bajyaga ibyumba bikoreye amafaranga, bikoreye ibiryo ngo bagiye muri fundraising, baza bakagwegwa ntibagire icyo waba. N'abagiye gusinyana amasezerano na FPR Inkotanyi baza bari kwivuga. Urumva? Ubu ngubu birirwa bari kurindagira, sinzi iyo baba. Niyo mpamvu rero twebwe icyo tugomba gukora ni ukubanza twakwishunguramo ibigoryi, abantu b'intwari bakarwanira umuryango nyarwanda, cyane cyane umuryango w'abahutu n'abatutsi badafite ingengabitekerezo y'ubwicanyi nk'abariya bo muri FPR. Kera sinzi ukuntu ababyeyi bajyaga batubwira bati, uganira n'umuntu w'umubyeyi akakubwira ati shati wowe nuko utazi ingoma y'abatutsi, akakubwira ukuntu bavunitse bari kwikorera ngo ibintu bita za bitu, bari kuheka abantu, umuntu bagaheka umuntu vraiment ushobora kwigenza n'amaguru, agafata inkono y'itabi akagenda ari kunywa itabi, undi afashe akantu kameze nka keso uruhande rwe kugira ngo agende aciramo, ariko bitaga ngo agaciro. Urumva? Ibyo bintu abahutu barabyemera. Urumva? Ni nacyo kiriya gitabo cyantuza cy'ura Mudage vuga ati kuki abahutu aribo ba majoritaire bemera ko abatutsi babategeka bakabagira imbwa ku buryo bugenze kuri. None rero ibyo bintu tugomba kubanza twabyikuramo, tukamenya natwe ko turi abantu, ko dufite uburenganzira ku gihugu cyacu, wenda tukemera tugapfa, aho guhora turampa tugira gute, wumva amaradiyo ngo y'amashakwe
sinzi nandi njya numva s'il vous plaît koko kumva umuntu avuga ko Habyarimana yateguye jenoside kwica abatutsi akaja mu ruhame akabivuga ari umuhutu urumva atari umusazi twabigenza duteze nyaho nashaka kugeza ariko rero tubanze dusubire mu mateka yacu hanyuma tubone uko tureba imbere turebe icyo twageraho tutagombye kujenjeka ngo ibi n'ibi ngo amahanga arashaka inyungu zayo none se mbere y'uko ababirigi daboro baza mu Rwanda muri 1994 no muri 1991 cyangwa na kabiri kirekishozo kuma urabona ko abantu bari bazi ikizanya ababirigi barigaragambije bavuga ko badashaka ko ababirigi babazira mu gihugu urumva amahanga arakomeza arahatira Habyarimana nawe burya ari umuntu usa naho ari febure yemera ko abo bantu baza reba ibyo badukoreye none se kugira ngo Habyarimana apfe wagira ntiwakwemeza yuko ababirigi badafitemo uruhare koko wakwemeza ute ko ababirigi badafitemo uruhare wabona ukuntu bagendaga bafashe imbunda hirya no hino mu isoko n'iki byose bari kugenda baha abantu gasopo n'ibintu nk'ibyo ngibyo ahari igihugu ari icyabo tugaceceka s'il vous plaît aho hari ibyariho hari iryari icyo gihe ari muri 1994 miza 1993 gatatu azerera hose mu mujyi hose bitwaje imbunda ari gira vuba ugushe ku ngingo noneho turebe igihe dusoza icyo mushaka kugeraho ni icyo ngicyo nuko tugomba kubanza twishunguramo ibigori gitwewe abantu b'intwari tukabashyigikira nta kindi hari akabazo ushaka kubaza gatoya yego mbaza hanyuma se ubwo uravuga uti abahutu bajya bironda bakareba uko bishunguramo ab'intwari bakironda bakajyamo bakareba uko bahindura ibintu cyangwa donc ugashyigikira abahutu baba ari ukwabo gusa bakigizeyo abatutsi cyangwa urabona byo bitaza urumva madamu ureka njye nkubwiza ukuri amfete abatutsi ntabwo bose ari babi mu batutsi harimo abantu beza n'abantu babi ariko iyo ubonye la majorité donc hari mu batutsi harimo noyau dur umuntu yavuga ngo ni mbese sinzi ukuntu umuntu yabivuga mu kinyarwanda harimo agatsiko gateye ubwoba kamobiriza abantu bose urabona nk'abantu bari baranze kuja muri FPR muri za 90 urumva bo kabashunguramo kabirukankamo kugeza n'igihe bavuze ngo ni igito barabafata barabafunga abantu bakora pression na za organisation de défense des droits de l'homme abo bantu barabafungura urumva ari ntabwo barekeye aho ngaho bakomeje kugenda basunika bica abagogwe bati Habyarimana yamaze abatutsi bica n'ibintu birebire cyane noneho rero icyo nshaka kuvuga madamu nyumve neza hari abahutu b'ibigoryi mubareke bajyane n'abatutsi noyau dur hari abatutsi bashyira mu gaciro barahari rwose nibishyire hamwe n'abahutu b'intwari barikora uko bashoboye kose turebe uko twagaruza igihugu tuzaraga abana bacu ari abahutu ari abatutsi ari abatwa bisanzuramo nibyo nje nshaka kuvuga ariko se abatutsi b'intwari cyangwa bashaka uzabwirwa n'iki ko abatutsi kuri abantu babeshya tuzaza kubivangamo kugira ngo abatutsi bose zinini barareshya ntabwo bareshya ntabwo bose babeshya cyangwa iki ariko wabwirwa n'iki se ubeshya cyangwa n'utabeshya kumbwira ngo umenye umuntu ubeshya urabona akarimi ngenda kubwira nti navuye mu Rwanda muri igihumbi kimwe muri 1990 muri 2000 dahere muri 2000 umuntu kubeshya ntabwo umuyoberwa urabona umuntu araje ngo ashaka kukugurira inzoga nta kurusha amafaranga
ngo arashaka kugurira inzu nawe ushobora kuyigurira cyangwa abandi udashobora kuyigurira tumve turukwa ashaka kugurira ibyo bintu nose abo bose si imitego baguyemo muri ako wagize ngo hari ikindi ni ukureba ukamenya ko umuntu ukorana nawe ntabwo ushobora kuvuga ngo niba twicaranye kabiri gatatu kugira ngo nkumenye ntabwo twamara ikintu ntarakumenya kandi rero urumva n'ubu ngubu nkurikije n'ibyo bavuga ku maradiyo amwe n'amwe nka ziriya za radiyo itahuka harimo kandi abatutsi kitizera bavuga ukuri bavuga ibyo babonye nta kurimanganya none se jenoside yakorewe abatutsi ngo abatutsi barapfuye kandi koko narabibonye nanjye ariko se abahutu bapfuye kuva Byumba kugeza Gisangani kugera za Ntuza za Mbandaka kugeza ubu ngubu no muri za Ntuza za Zimbabwe za Malawi zande zose bagenda bica ubu abahutu buzuye amaprizo kuva mu 2003 kugeza uyu munsi nta madosiye bafite yerekana yuko bakoze ibyaha watekereza ute ko iyo ngiyo atari jenoside uko mbibona hari jenoside yakorewe abatutsi ariko bo mu Rwanda mbere bari mu Rwanda muri 1990 kandi iyo jenoside ikaba yarateguwe na Kagame we objectif yari gufata ubutegetsi yarayize neza abona uko nyine ashaka gukora iyo jenoside kugira ngo azayitirira abahutu bizagutume bimugeza ku butegetsi kuko nta yindi possibilité Kagame yari kuza avuye iyo ngiyo ngo aze agire poids mu Rwanda ibyashobokaga niyo mpamvu abatutsi bo mu Rwanda babaga mu Rwanda ntacyo bari bamubwiye abakorera jenoside niyo jenoside yakorewe abatutsi bo mu Rwanda muri 1990 kandi kugeza n'ubu hari bamwe muhura cyangwa bari abasajya bari antwe bakavuga bati yewe n'abari abatutsi bo mu Rwanda n'abahutu ntaho batane n'abahutu n'interahamwe urumva rero ko jenoside y'abatutsi nayo bari bakwiye bapresiza abatutsi abari n'uwayiteguye nicyo nagira ngo nongereho reka nongereho gato kuri ibyo uyu mudamu avuze yego niba uvuze ngo jenoside yakorewe abatutsi bo mu gihugu yateguwe na Kagame aho ngaho mu rwego rw'amategeko ntago biza kumvikana kuko kugira ngo jenoside ibe itegurwe uwayiteguye niwe uyishyira mu bikorwa niba rero FPR yarateguye jenoside yo gukorera abatutsi bari mu gihugu atari yategaga igihugu aho ngaho nta sase bifite yayishyize mu gikorwa ba niyo mpamvu mu Rwanda ikibazo cyo mu Rwanda nuko dufite ubutegetsi bubi ariko ubundi ari ubutegetsi bushaka ko abanyarwanda biyunga bagombye kwicarana bakavuga ati okay intambara yateye muri 1990 hari ibintu byabaye byatumye haba urwango hagati y'abahutu n'abatutsi kubera ko abahutu bari majorite muri politike abatutsi bari majorite muri rebel group noneho abatutsi bakajya gufasha rebels so bihera aho ngaho ariko rero nyine kubera ko FPR iyo bigiye mu rwego rwa durwa kugira ngo bashake ukuntu babidefanda basanga nta sase bifite ubu ngubu barimo gushaka kugira ngo bazane ikintu cyo kumvisha yuko mu Rwanda hari jenoside guhera muri 1959 icyo ngicyo nikimara kuba ariyo ayo mategeko y'umubirigi bashaka kugira ngo bayashyireho nubwo ababirigi bo bashobora kubikora u Rwanda rwababeshye nyuma kugira ngo bazabihindure bikazabagora n'ibindi bihugu bikazagenda bya Afurika noneho bo bazahita bavuga ati jenoside afite yatangiye muri 1959 twebwe twaje tuje guhagarika jenoside aho ngaho ubwishingi bwa FPR nta kintu na kimwe bivuze byagenze gutya niyo mpamvu ibintu byo mu Rwanda ni ibintu biri très compliqué ariko nyine kubera ko dufite ubutegetsi bubi twebwe abanyarwanda twebwe tugomba kubishakira inyito kuko na jenoside n'ubwo ijambo ry'ikinyarwanda n'ijambo ry'amahanga bigendeye rero kuri jenoside yakorewe iyo bita jenoside yakorewe abajuwifu bashatse kugira ngo bayapurike mu Rwanda sinzi niba byahura ariko ubu nibyo bashaka icyo cyari igice cya 8 k'ibyavugiwe mu rubuga rwa twese rwo ku itariki ya 31 z'ukwa gatatu 2018 biracyaza. Iyi ni radio ijwi rya rubanda.